Shit! Oh shit! Mufate nyine wumve icyo akubwira. Umva, alo, yewe, umva. Oh shit! Ariko ushobora kuri bigenze bite sha? Oya, nta kibazo. Bigenze bite sha? Turavuganye ariko nsanzwe ndabasa ugiye guhamagara umuntu. Alo, alo. Uriya se? Ndaje tuvugane mu kanya. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Wowe ubwo se bimeze bite? Hano mbonye ari agapositeri keza mwana. Mfotora ariko mwana, ndya agafoto mwana. Ubwo uratangiye kandi. Ndya agafoto ariko. Nta kibazo, kagufotore. Aha, iya mbere. Hindura. Yego. Neza. Sasa baye. Wapi? Wandananiwe kanigenda. Reba n'aka ngaka bana. Oh shit! Mana yanjye, mana yanjye we sha, andyarye nanjye muryarye. Uzi ko burya ibintu by'ino si ni ukuryarya n'abantu? Njyewe nta nubwo nanabyemera tu. Nzajya muryarya nawe andyarya, nzareba amaherezo, nzareba amaherezo. Tugiye gukina agakino ko kuryaryana mana, njyewe tuzagasoza ndebye, nzareba finale yako kabisa, nzakareba finale yako we. Sam, umva, nakubaze ngo twiganire mwana. Njye irungu riba ryanyishe no mu rugo ntabariyo. Abantu bose bagiye. Reka nze twiganire, tube twiterera habiri. Erega turakundana mwana, turi inshuti. Ni usibye iby'ubu ngubu abantu bose baba bavuga ngo ibiki n'ibiki, ariko turakundana kabisa. Twanagabirana da. Kanze turebe ukuntu twakwimirira nk'akantu twiganirire, nta kibazo. Kangende ndebe uriya mugabo icyo ashaka kumbwira, rero ko yamvuma kuri uyu munsi. Nari maze iminsi nywa n'agacupa, ye kwacyo yamarira. Ese ubundi ubu ngubu aranshakiye ikintu tuganire? Waba ari bwa buryarya bwiwe ashaka kuba yangaruraho nanone nk'iki cya kabiri. Kangende ndebe tuvuge. Sha, kangende mpure na Samu kabisa njyewe buna. Amakuru. Sha, ni fresh wabo. Y'abantu bimeze bite se? Fresh kabisa. Amakuru se? Ni meza. Sha, uje nari ngukumbuye bya hatari. Reka reka. Wari umwe ngo nze ngugire ikintu umbwira. Ariko urabona ukuntu mba nsigaye ntwara imfunguzo nk'abasore ba Nakomeye kera. cyane. Bimeze bite se? Nta kibazo kabisa. Mu rugo se bimeze bite? Turi aho, turakomeye. Gusa ariko tuzakuze urukundo kuko turi abavandimwe. Uzi ko papa yari yarahaye papa wawe inka? Twebwe twabikoze, hari icyo bitwaye? Oya, impamvu tutabikora, njya mbona nawe sinzi ukuntu umeze. Gute? Ariko twazare ko tuzabigenza tugasa nkaho dukurikiza umuco w'ababyeyi bacu, ko byazavamo. Ariko wowe mbona n'ukuntu yajya gake gake. Oya, ntabwo njya neza. ndyarya, ntabwo njya ndyarya. Uzi impamvu? Njyewe rwose buriya niyo waba wubatse inzu ukabura isakaro, njye nariguha. Y'abantu. Ubu se Ugenda nakwima? uzamo neza akantu gake gake gake. Oya, nta kibazo ariko. Nta kibazo. Buriya n'imfizi nayigutiza, urumva? Wayintiza. Mfite igare, ushaka urugendo. Reka rero nkubwire ukuntu bimeze rero. Yego, nta Wowe kibazo. ntuzane imbere ntanaguhereza. Ngiye nguhaye inka. Urakoze. Nguhaye Nuko nta inka. bantu bahari ngo bakoma mu mashyi. Kuko iso yahaye papa inka mbere yuko nanjye kamutange nyiguhereze. Urakoze. Urakoze. Sawa, Ariko sawa. rero iyo nkana yawe Ndayiguha pe, ndayiguha. Nta Nta kibazo. kibazo. Noneho reka tugende dushakishe ukuntu twanywa n'agacupa, ariko tugumye dukuze ikiganiro. Nta kibazo. Sawa sawa. Sawa. Y'abantu. Tugende mwana. None se ubusanzwe mu rugo bimeze bite? Ni sawa, ni sawa kabisa. Umudamu ari aho? Y'abantu, nanjye ndaho. Ko ndeba se ugiye guhamagara umuntu? Alo, uriya se? Ndaje tuvugane mu kanya. Wagumye ugahagarara se, bimeze bite? Hano mbonye ari agapositeri keza, mwana. Mfotora ariko, mwana, ndya agafoto, mwana. Ubwo uratangiye kandi. Ndya agafoto ariko. Nta kibazo, kagufotore. Aha, iya mbere. Hindura. Yego. Komeza. Gusa saa sabaye. Wapi. Wandananiwe, kanigende. Reba n'aka ngaka, bana. Reka buriya njyewe turakundana, nta kibazo. Kubona gusa ubundi ushya ngo ufotore iki byose. Gufotora ariko ndenda cyane, nta kibazo. Nta kibazo. Na se hari icyo bitwara phone yawe? Nyiguhe se cyangwa nyikwereke? Oya, yinyereka ariko, mwana. Wayibonye? Yewe. Iyo agira fotora. Ni pasiteri. Kanzayiguhe nanone. Nta kibazo. Sawa. Ugomba kukanyohereza nkagahanagura. Yego. Uvuga ko turi inshuti. Turi inshuti rega. Turi inshuti, urabyemeza neza? Turi inshuti, buriya si wangabiye se inka? Reka nkubwire. Nataye amafaranga 2000. Ibiki? 2000. Aha. Nyato. Wayataye, wayataye? Nyataye. Urangije ugira ute? Urayabika. Ujye njye nakubonye wowe uvuga uti ni umufotore. Nta mafaranga nabonye ariko. Nkimara kuyata. Umva nshuti yanjye, nta Nagira ngo mafaranga nabonye. nsuzume ndebe ko kuko turi inshuti. Oya, Ariko nta nabonye inshuti mafaranga bwanjye nawe nabonye. Ntabwo. Reka rero nkubwire ukuntu bimeze rero. Yego. Wimpaka ko njye njye mfite ubwenge. Oya, dore ngaha hondi, buriya niyo wanansaka nta mafaranga wabona. Njye Amafaranga. ni amafaranga 2000, 2000 ntabwo nabitwara ngo bingize. Reka rero nkubwire. Njyewe. Niba amafaranga 2000. Njyewe kodo ntabwo nahemukira Inka 2000. uyibure. Nayikwemere. Yego. Uyibure. Nta kibazo rwose. Njyewe ugusaka. Nsaka, dore ngiyi imifuka rwose. Nkwereke. Iyi ni telefone, ndi kuyumva. Reba. Singaya. Singaya. Ano mafaranga rero sinzi ukuntu yashyize mu mufuka wanjye, ariko rero nari nayitwaje kugira ngo nyagusengeremo agacupa nk'umuganga. Ryihorere, icupa ryawe naribonye, ryihorere. Ayo ndayabonye, fata telefone yawe, ariko inshuti bwawe nanjye mbonye inka urayibuze. Mani, ubwo se njyewe rwose ibyo ntabwo nabyemera. Ave, byihorere. None se urisubiye none? Ndisubiye. Nawe nta bucuti Ahubwo bwawe. igendere. Ya. Ariko ubu ntuza arampamagarira iki, mwa? Mufate nyine wumve icyo akubwira. Umva, alo, yewe, umva, ariko ushobora kuri ugenze bite sha? Oya, nta kibazo. Bigenze bite sha? Turavuganye ariko nsanze bya gahunda ya ba bantu y'abaturage gusa kirapipagura Nta gusa. kibazo, mwihorere. Yakubipaga. Ariko sinzi. Ariko nta kibazo rero. Nta kibazo rwose. Ntacyo nimba ntacyo. Bimeze bite? Ni sawa sawa. Tugerageze. Dushyikayo tutume ka gacupa nyine twavuganye. Sawa, nta kibazo. Ariko nkubwire, garuka. Oya, mbabara ugaruke nkubwire. Nanjye waba umpemukiye, nanjye waba umpemukiye. Reka nkubwire. Wowe uravuze ngo nagutoragura bibiri, cyokora koko nabitoraguye, ariko sha ariko nawe hari ukuntu nagucunze. Hari amafaranga 5000 watoraguye biri n'ifunguzo zirajegera, hanyuma numva, hanyuma ndategereza ngo urambwira ngo turi inshuti, ngo turayagabanura. Nawe se intoki zanjye ni izawe? Waya, ariko none se wari wayapangiye? Imigisha yanjye si yo yawe, njyewe nafashe intoki zanjye, si izawe urakoresheje. Urabona se ubwo bushuti bushingiye hehe? Ubwo njyewe njye singufashe. Wa, ntabyo. Ni kimwe Kumfata. kuri kimwe ku izina rye. Gusa reka nkubwire ukuntu bimeze. Njyewe n'ubu nakwemereye, nayikwemereye, ndayiguha. Nta Ariko kibazo. ugire ku buryo uburyarya nka buriya. Nta buryarya, ariko nawe uri indyarya. N'amafaranga uyatowe, uyatoraguye, uyatwaye. Nawe uri indyarya, ariko urakoze kabisa. Nta kibazo. Nimba wisubiye. Reka nyaguhe, nta kibazo, reka nyiguhe, nta kibazo. Sawa sawa, urakoze. Sawa.